Ndabona byose byujuje. Wari ushatse akazi igihe kingana gute? Maze igihe. Akazi wakabumerere ushaka kutujoyininga mu kazi kacu dukora ntekereza ko ubwiye ko gakorwa urakoze gusa ntekereza ko nawe uri umuntu mukuru nzagakora neza rwose nzi ikinzanye uzagakora neza ntabwo ari kumwe icyo nshaka kubwira mpfukamaca bugufi no bigende bite oya kamwe ni ukujya gukora oya washaka kudufasha mu kazi si mpamvu uri gusaba akazi yego akazi wakabonye ibindi si ibintu bike dufashe tangira akazi none se akazi naje kugusaba n'ibi birimo biyoroshye nta kibazo oya no ntabwo nabikora ibi bintu ntabwo waje ushaka akazi se akazi nagasabye warebye dokima ubonye mbyujuje ese ubundi ufite imyaka ingahe genda kuze ndakuze rero umuntu kwitwara nk'umwana se oya none se mu byanzanye hano n'ibi birimo ko nabonye mu byo mwasabye se ibi bitarimo biri kuza gute nakwise isaha n'icyo ugomba gukora akazi ko wakabona ya nanabashimiye murakoze cyane murakoze kuri ibyo ndi kugusabira ndi bosi wawe none se oya no ntabwo ibyo byo nabikora urabikora ntabwo ubikora ntabwo nabikora nese uri kubona ubwenge bwanjye budahagije dokima zose nazikuzaniye ibyo mwansabye simba ni umukobwa w'umunyamugi none se ko umunyamugi bivuga ko kugira ingeso mbi bigeze ahangaha hanyuma ni ingeso mbi se aya ni amahirwe nari ngo yo kugira ngo ugeze mu kazi ujya wikwigira umwana we ariko utuki nta kibazo niba utabishaka ndagusubiza ibyo bigendera oya nanone ntabwo mwabikora ni ukuri ndabinginze se kutari gushaka kumva icyo ndi kubwira ngo usubize ibyo bigendere oya ni ukuri ndabinginze ni mu makazi maze igihe kinini nka kinini ngaho rero ya nta kibazo fifure oya ujya ugira ubwoba nta kibazo hano harafunze nta muntu wemerewe kwinjira muri ofisi yanjye ntamubwiye abinjira bose barakomanga ntabwo ariko nabakomanze firifuri nta kibazo ujya nta kibazo wabonye ibyo wansabye ntabyujuje muri dokima ndakwinginze mbabarira winyimakaze sohokera uri kumva icyo ndi kubwira ndabyumva ariko ntabwo nabikora sohokera muri ofisi vanhamara agenda ndakwinginze si wari ukampaye si wari umpaye akazi sohokera hano gerawudi ndakwinginze purize mbabare ntuzongere no kugaruka hano sohoka nsohokera mu nzu ahantu utazi icyo gukora gusa nta n'umutamiro w'urukarimo abariya bazakura ryari bazi ko iby'isi ari gukora gusa nta gitambo kanesheje n'umwanya ntibagiwe n'aho narengeze wowe kuri kurabigenze bite se
Ngira bigenze bite? Gusaba akazi. Eh, hano barakanyibye. Barakakwenye bigenze bite se ngo bakakwiye? Nago ufite ibyangombwa byuzuye bigenze bite mbwire. Ihangana umbwire wigumya kurira, sibyo? Ngira nta kibazo. Nyene. Mm. Barakanyimye. Nyine mbwira bigenze bite? Ihangane tuza wirira mbwira. Ihangane, sibyo? Ngari mukobwa nka wikuriya ku muhanda. Ngira uko bigenze bite? Mbwira. Ihangane, sibyo? Nyine. Usabye akazi sinzi niba arimo aranja gusangiye n'umugabo. Nabonye itangazo ko bakeneye abakozi. Ndaje. Mbwira ko kugira ngo abe akazi kuri kubaza karyamana nawe. Karyamana nawe? Niko akubwiye? Nikubwiye. Ngarihangane, sibyo wirira, sibyo? Ihangane. Banza inyemeye kujya kwihangana, sibyo? Ariko akazi nari nakeneye. Ndabyumvira agakeneye ariko ihangane wigumya ku isi urugumyire ku muhanda. Wirira, sibyo? Si ufite ibyangombwa byose? Ngaho rero tuza wirira, sibyo? Ngano ni umunegerejeho gato, nari tugenda. Ntegereza gato ndaje. Yego hinjira. Na jamirwe. Yego neza. Yego urabona. Ba ni doctor yibi ukoreje. Yego ni. Ah, ndi kana kuno kuje kusaba kazi. Bujuje bisabwe se wabonye kuri company kuri page ya company barishize ku rubuga. Yego, narabikoze nabyereje kuri mail yanyu. Okay, umaze kingana gutashaka kazi. Wari ugerageje muri kampani inshuro nyinshi? Oya, ni ubwa mbere nari mbigerageje. Ya, okay, akazi ntabwo bakubeshye karimo. Niba wujuje ibisabwa n'ubundi ko ya kazi bakakira. Hanyuma ariko ndabona umukobwa ndi kumwe nawe. Kamera mu kintu gisabwa. Ni ikihugu. Ikibazo se. Ari umuntu mukuru se. Yego. Ibyo ni bose akazi ndakabona cyane rwose wowe tubagahari kuba wowe ibintu kubyemera. Ok. Nta kibazo ku mpande nyingi banana. Ndeba undi mwana. Bino ikira mubwire. Ntabwo nari nakwibwiye rero. Nitwa DC, nitwe ba nyino kampani, sibyo? Kutunguwe. Cyane birambuye. Niko bimeze rero. Uratunguwe, sibyo? Ndikubibona. Hanyuma si umukobwa mwaziranye? Eh, twamenyanye. Twahuye turaganira turamenyana. Nasanze nyine afite ikibazo hanze arimo ararira. Ntabwo yakubwiye icyo ari cyo kumubaza se? Yakimbwiye. Ajaje gusaba akazi gusa nibyagenze neza ahubwo byagenze bite? Nasanze atujuje ibisabwa wasangarizwaga nuko ntakamuhaye akazi wenda. Ndeka imaze ntako zuzuye? Ya ntabwo zuzuye. Nabonye nta experience afite mu kazi. Koko se? Cyane. Cyangwa bye? Byose bitandukanye nibyo ndikubwira. Cyane. Ahubwo nibyo umbwiye nibyo yambwiye ntabwo bihuye. Hanyuma yakubwiye gute? Yambwiye twaganiriye ibyo ushatse kunkorera. Nawe nibyo wamukoreye. Wowe kuri kure bigenze bite se? Ngira bigenze bite? Gusaba akazi. Eh. Hano barakanyibye. Barakakwenye bigenze bite se ngo bakakwiye? Nago ufite ibyangombwa byuzuye bigenze bite mbwire? Ihangane umbwire wigumya kurira, sibyo? Ngira nta kibazo. Nyene. Mm.
barakanyimye pe nyine mbwira bigenze bite ihangane tuza wirira ndira ihangane sibyo ngari mukobwa nka wikurira ku muhanda ngira uko bigenze bite ngira ihangane sibyo nyine sabye akazi sinzi niba ari manager gusanye n'umugabo rena bo gitangaza ko bakeneye abakozi ndaje ngira ngo kugira ngo amakazi kuri kubaza karyamana nawe Nika kubwiye ngarihangane sibyo wirira sibyo ihangane banze nyemeye kujya kwihangana sibyo ndabyumvira gakeneye ariko ihangane wigumya ko sirugumye ku muhanda nyuma y'ibyo rero maze kumenya ko ibyo wamusabye bise nk'ibyo nange maze kunkorera naki kintu tuvugana urirukanwe mu kazi kandi nazi ndexcuse nshaka ariko ntabwo wanyirukana gutyo nayo mfite kontra Kuba warufite kontra abakozi bose barimo hari nuko bameze nubwo ni imingi wagiye ubakora nyine igihe tumaze tudafite abakozi nihe mpamvu ko tugomba kugurisha kontra ku itegeko ok busohotse ibya kontra turaza kubivugana aka kanya ndakwirukanye turumvikana na ubwo kintu kimwe rutwara ibyo bintu byose bise haguru kuko ubona usohoka fasha kandi nuninze Rero ihangane sibyo ibyo waciyemo ndabizi biragoye rero aragenewe ugiye kumusimbura nize kuzabishobora kandi naguzantingo sibyo ngibintu byose biri bukugora uramvugisha murakoze mabuja kandi ntuzantenguhe pe kandi ujye ukora akazi kawe neza murakoze n'ukuri sawa